Nibaza ukuntu ikigoryi nk'iki ngiki kimeze nk'urumwira rw'urukwavu. Reba iki ngiki nayo kimeze nk'icyoya nk'ikinama. Satani kutwihakana kwa gatanu twaramuvuganiye Na man. bote zanjye nagutije, utangiye kuntuka mu bantu na ziriya bote. Genda. Ese igitiyo cyanjye ntiyakijyanye man, igitiyo cyanjye. Waramuvugana. Muraziranye. Umuntu umutije bote azizanye, yarazishyizemo tapi narase bote, bashyiramo tapi, aragenda arapfumura, arapfumura, ashyiramo tapi. Genda. Aranazika. Mwabimwira mwe, ntabwo nzajya gukorana nawe. Nta n'isoni, umuntu uvuye muri Amerika akora ibyo bintu. Wega witwa Mafu. Uranza wigize umusirimu. Egera. Mafu igenda. Yego man, ese ubwo nubwo mvuye mu kiyede hari uwabimenya? Niyo waba unavitura, ntabwo uba ugomba kuba usa n'amabyi. Mwavuye mu kubitura kabisa. Erega umuntu arashaka n'ahantu yanura n'agakoti, ukanura agakweto, ukanura agapantaro, ariko ukajya mu nzira ugaragara nk'umuntu. Avuze ko ikigali usanga abantu aribo bambara kositimu Urabona man. n'iriya tuwarete kwa murokore mvuye kuvidura ntabwo yamembye, none se nashatse ahantu nanura ikote Cyatyoretswe ko nababona. baduhemba mu minsi 15 kuyabona. Ikibazo nyine ni ikibazo kiba gihangayikishije abantu. Ukuntu hanze haba haryoshye se. Abari werese. Ariko wari uzi ko mu minsi ishize ubwo nari ndi muri Amerika nyine nabonye Gasore cyane wabonye Derura. wenyine se, nari ndi kumwe na ba Justin Bieber man, ahubwo Na Drake waramubonye. Kapisi twabagamo, wari uzi ko Chris Brown niwe yakoraga ibitaramo se man? Na Drake waramubonye. Ahubwo uvuga ngo man ufite akavisi. Akira ahubwo ndaza. Ufite akavisa. Ngahiga ahubwo Mu minsi njyane iri imbere- imodoka. Mu minsi iri imbere nzabatubwira, mu minsi iri imbere kujya Canada man. Ndaza kwishakira. Kandi narababwiraga man, mwebwe ngo muzaguma mu biyede, mwazava mu biyede. Wowe duheruka ayikorera. Mwese ibijumba mani ujya iracyari inkuru yanjye. Yikoreraga ibijumba ejo bundi man. Oya, nta muntu utabizi man. Ubu ndamuzi man. Uzi ko hakiri imyaka 3 ntaba muri uru Rwanda se? Ntabwo nari mbizi. Ubu uziranye na Justin Bieber. Baraziranye man. Nze kukwereka amapiki turi kumwe se man, ahubwo uzi ko waje uje kumfata ku kibuga cy'indege nkabona isa nk'ingagi man, umujama ntabwo uzi ukuntu yasaga. Abahindutse n'abazungu sha basigaye baratwirengagije gaswe. Umujene rero uri kumva. Uzi ko uyu mutipe ndamuzi, jewe ndamuzi. Uyu mutipe uri kumva, si wibuka cya gihe nyiri hano mu Rwanda? Oya, nawe nubwo usa n'abazungu barakwibeshye. Urabona Muve muri ibyo dukomeze man. Ingose, Gusa nyine man. ariko nikubita agashyi man, ubu nkawe wakubita warabaye nk'umuzungu wa nyawe. Oya, ntabigende mwa. Ntabitanje kubaga. Uzi kugira ngo ngende se, Bruce Melody yaravuze ati Byagenze gute se man? Bruce Melody kugira ngo njyane man byasabye ko mukoma n'ibiceri, yari yarakubiswe ari imbobo. Reka genda. Ha, Byaba hose. Reba ariko icyango nsigaye mpagaze ibyo byonyine. Ngo usigaye uba muri Amerika. Vuga ngo ahubwo hari umunyamerika bita Kamanzi Atanazi niwe dusigaye turi kudira. Niwe musigaye muri kugenda na Niwe turi guhuza. Niwe turi guhuza man. Natwe Kandi bizakunda man. Uzi nkayo bakujyanye muri Amerika ntabwo wakongera gusa n'ingagi. Amaye nka rwatubyaye. Ntabwo Ugomba kugenda asa neza kuriya nyine ngenera ntabitekereje. Natekereje ndavuga ngo ndaca ku muhanda manukana udukayote. Sigongerana n'agafuka se uba ugiye no guhaha? Amaye nka data noneho no muhuza. Umuntu aba ari no mu mihahire mwana, ujya ugabanya imitero. Ugiye kuguhaha he? Mwana uyaha hepfo ndamanura udukayote, ndeka hari udukayote ndagura ku muhanda batandika nyinshi. Iyo uri hariya hanze ibintu biba byarakunze ewana, buriya n'amafaranga. Ibintu ndabizi. Ibintu birakunda abantu. Ubuzima buba bwagenda. Umuntu arihiringa bikanga, ariko hari igihe kimwe Ubuzima bwaje gukunda. Wowe bwaje gukunda. Man, wari uzi ko ahantu tuba turyamye uryama gutya man, no kuri matora n'amatora zabo ha man ni amafaranga. Wari uzi ko amakesi asanzwe nyine, kesi zo babikamo amafaranga? Sha, nta muntu utagira kesi ibamo idolari man. Ye. Ye. Najya muri Amerika. Ndararangiye. Genda nyine, ese ubundi ugiye guhaha? Mwana naje nawabona hafi aho ngo ngurize mwa. Navuze ngo ugiye Nubwo guhaha ndagura na amafaranga se Toyota ntabifite. hari n'igihazana rikagurara ku muhanda bari guca make cyane. Ah, nyumvira rwose. Mwana ndwanaho mwana wandwanyeho mwana nta jana ufite. Nakubwiye ngo Nukukubona bagenda mu n'urutwe minsi n'inda mu 15. muhanda nta giceri ufite. Oya mwana, bagenda mu Ugenda minsi utambitse 15. ibirenge gusa n'inkokora imbere nta giceri ufite. Yihorere mwana, n'icya se Ugenda nari ubwo nyine ntacyo ntacyo wabona. ufashe nyine umbereye mbwa, none se ko ngushimira kuba umuntu w'umusore nta jana afite. Rwose Nta jana nawe. mu mufuka. Ariko nagusebye niba ugenda na we tugenda, ariko nyine ubu mbereye imbwa. Akantu ko mbonye. kuvuga ngo akantu ko kutagira ibiceri. Naguserereza nkanabwira abantu ko uvidura kuko Ajya ntabwo ibyo bintu ari biri kugaragara. None se sirima. utagira amafaranga? Ariko se reka mubaze ma, reka mubaze. Wanjye nagenda n'ugusebya no mu bantu cana twihuse. Mwana, turi mu muhanda, akantu ko kugenda uvuga ko ari akantu ntabwo aba ari Ahubwo si uriya muniga, wa muniga dukorana gutwara ifumbire ariya hepfo, wari uwo mboneye muri iyi minsi, ko maze iminsi ndi kumubona. Cyane aramubuza, wagira ngo yaragafashe, abona n'ibiceri aza Afata kubura. ibiki? Ariko uriya musore Ubwo wagira ngo ejo avuye bundi hanze, yagiye hanze, naramuhamagaye. mwana. Ejo bundi naramuhamagaye, arambwira ngo nta kintu ariho, yabaye imbwa, yarakinnye, yabaye yobu, yabaye nka yobu gutya umuntu akina. Gusa ngo twigeze guhura ameze neza, afite amafaranga. Oya, Mwana. nta kintu ariho. Tugenda ngo tugende ndebe ko namuzimanura utwo tukayote. Ubu nyine naramubuze muri iyi minsi, sinzi ahantu aherereye. Erega abonye amafaranga, mwana. Eh, mafuku, mafuku, mafuku! Eh, bimeze bite, mwana? Mafuku, ko wabuze? Mafuku, turi kumwe. Mafuku, bimeze bite? N'uyitari Mafuku. Buriya nyine Mafuku ni umwana wacu, buriya ngo data aramukunda cyane. Mafuku, Mafuku, bimeze bite? Ntabwo nabura namusubiye. Mafuku, suhuza abantu. Mafuku, suhuza abantu. Mafuku ariko yarabuze munonetse. Mafuku, bimeze bite? Ariko afite n'amafaranga. Nonetse Mafuku. Sabaca baturutse man. Iyi myenda se Mafuku yanyu? Nibagiwe se aka kantu. Mwatinduranye wese cyane. Nonetse Mafuku, noneho Mwarasaze. muri kampani bari bambwiye, muri kampani bari bambwiye ngo nuwongera gusiba rimwe Nuwongera gusiba uragucyura. Baratakurukana nawe by'imikino. Mwajyanye n'inshuti zanyu mwana. Mwajyanye nawe bazi. Mubesha ndi ko mvuye muri Amerika. Mafu nigire kugura udukoresho, mbabarira, ndi kwihuta rwose. None se Mafuku yarabuze cyane. Ese ibigoryi nk'ibi ngibi biba biturutse ko? Eh, Mafu, utangiye kunyita ikigoryi n'ukuntu ejo bundi ifumbire yawe ni njyewe nayiguteruriye rwose, niyo basize ku ruhande nturayihaku. Ariko rero Mafu, ariko uzi ko uru Rwanda rugira ibigoryi byinshi. Njyewe ntabwo numvikana ukuntu ibigoryi nk'ibi ngibi mani biba biri Yarata Mafuku ni umwana. Ejo bundi bashyize agafumbire ke ku ruhande ndakamuterura. Ubu nk'iki kintu gifite Wanze kugakora. Amabyi y'inkangu ukayaterura ukayajyana hariya mu gishanga ni ikintu kiba gikomeye cyane. Ubu nawe uri kubona nk'umuntu wakoze akazi ko gutsindira Ni amabyi. iby'amafumbire n'iby'abamo n'iby'abana. Ahubwo no kuwa gatanu twaramuvuganiye, kuwa gatanu ibiceri bazabone kuwa gatanu. Noneho meaning yuko njyewe nkorana na kazi nawe ko Tangira gutsindira uvuge n'icyongereza nyine, twe turi kwihuta. amabyi biba biturutse mani. Ariko kunyita ikigoryi n'ukuntu muri iyi minsi ifumbire ari njye wari umaze iminsi yiterura. Kuwa gatanu. Si ubu ngubu kuko abantu Erega rata mwumve amakuru. None ndi kukubwira ibya visa uhise unyihinduka. Umuntu aba ari intwari, gufata amabyi y'inka ukayaterurira umuntu ukayajyana mu gishanga. Nibaza ukuntu ikigoryi nk'iki ngiki kimeze nk'urumwira rw'urukwavu. Reba iki ngiki nayo kimeze nk'icyoya nk'ik'intama. Satani ko twihakana kuwa gatanu twaramuvuganiye Na mwana. bote zanjye nagutije, utangiye kunuka mu bantu na ziriya bote. Genda. Igitiyo cyanjye ntiyakijyanye mwana, igitiyo cyanjye. Muraziranye. Umuntu umutije bote azizanye yarazishyizemo tapi narase bote bashyiramo tapi, aragenda arapfumura, arapfumura, ashyiramo tapi. Genda. Aranazika. Mwabimwira mwe, ntabwo nzongera gukorana nawe. Mureke. Nta n'isoni. Umuntu uvuye muri Amerika akora ibyo bintu. Uranze wigize umusirimu nyine Mafu mani, akandi kantu ntuzongera kugenda mu nzira utambaye gusa. Bagiye muri Amerika. Mwebwe numva ngo mufite n'utuntu tw'uturakamani. Ibiraka ari izawe se? Twigire mu kazi neza, ariko Mafu ntukongere kwambara ikariso ya mama wawe, ntabwo aba ari byiza erega. Ariko wowe uzi ibyo kurya, kuki ubura ibyo kurya ntuze mu kazi vipi zawe? None se ko akazi kabavuze ngo uzakihera abantu bameze nka za ngegera ebyiri? Mafuku, ndakuzi, nk'ubu ngubu wavuga ngo uje kwenda iki? Noneho ko nakubwiye ngo nzakihera abantu, noneho uje kwenda iki? None se umpamagaye nanjye? Ubonye inzara ikwishe, uravuze ati reka nze mu kazi. Ngiye kwihahira udutogi twa 200, urampamagaye. Ubwo uzi ikintu kiyakurikiraho, ndakwirukana rero. Njye ntabwo wankorera akazi. Erega waranyanyirukanye no kuva na kera. Ese maze reba akazi kawe ukuntu kakorwaga. Umuntu ajya kumubwira ngo akazi ngo uyu munsi ngo wamuhinduriye ngo nuratindura ya mabyi y'imvubu. Ubwo se ubwo ngubwo akazi kazaguma gukorwa gute? Ariko se utatindura ko nta nawe utatindura mbese? Ariko njye nganjye nibaza ikibazo gikomeye cyane. Iyi si nayijemo kugira ngo njye nkora mu mufutu w'imvubu. We Mafuku, n'ahantu utacukura wowe ni kuzimu nakujyana ukajya kuyacukurayo, urabyumva neza? Aho kugira ngo njye nkore ako kazi byarutwa nkigwa nizengurukira mu muhanda wose. Ndakwirukanye rero, genda upfa nabi. Njye ntabwo nibaza ukuntu akazi kawe ari ako gutindura amabyipatoro. Ariko niba udashaka akazi kanjye, uzakihorere sha, peti yawe. Ah, boss, boss. Mukomere cyane sha. Bimeze boss? Yo. Ahubwo nyine ubwo tubuze abandi bakozi. Nta mafuku, ndi kumwirukana, nagenda, genda toka. Washanye. Ariko Mafuku, watubwiye ko uvuye i Buganda, hano uri kuhakora iki? Amabyisi wayanze, amabyisi wabyanze. Nanjye kwicuza. Ndakwirukanye wowe, ndi kukwirukana, ngenda nkubure, toka shanye. Ibibazo sha. Erega boss, Genda sha. rwose. Bavuga wararengeye. Urareba. Nagende. Ubure wowe mbese, iratoka. Ntabwo akora, nzajya gukora n'akandi. Udatangira gutukana nkagukubita ku buryo muhindanya. Kanigire muri Canada. Muri Canada yihera. Ku bandi. Wanjije. Ntuzongere kwambara. Ugera rwabuntu, uzi ko buriya Mafuku nta karitsiye. Sha rero man, ngiye kubahereza akazi mwembi. Aba basore nyine nari mbazanye ngo Mushaka akazi sha? Turagashoboye. Bose, watubwiye ko wabahaye akazi nyine, ukabasobanurira n'ukuntu bimeze akazi n'ukuntu Amabyimvubu, akazi nizere kameze. ko mwese, nizere ko muzi gukora akazi. Apu, ntabwo kazi mbega bose. Ufate imisarane y'imvura. Munyumvire bya bicucu banzaniye ngo bishoboye akazi. Mwebwe muri bicucu. Uriya mwana uraduha ako kazi. Warabashoboye sha. Ni ugufata imisarane y'imvura. Ni uguhehera imbogo ntacyo bicucu. Amabyi y'ingona arabananiye, amabyi y'ingona arabananiye.